Yacu tugiye kujya aho bita Indera. Kera twajyaga twumva ahantu bita za Ndera, tukumva ni mu basazi cyangwa se ni ahantu h'abasazi. Uyu munsi ndagira ngo tujye ni hakurya kuri uriya musozi muri kure, muzuminge murebe neza. Nk'uko muri kubibona rero, izi ziri imbere yacu ni inganda mu cyanya cyahariwe inganda i Masoro. Turagira ngo tugume tubereke uko tugiye kujya Indera hacu, aho tugiye gutemberana muri vlog yacu uyu munsi. Ndera akaba ari hariya hakurya muri kubona cyane kuri uriya musozi, hasa nkaho hari bari kubaka ikigo. Ndagira ngo muzuminge muhabone neza cyane. Iki rero kikaba ari icyanya cyahariwe inganda i Masoro. Murimo murahabona ukuntu ari hanini cyane, zose ni inganda, ngira ngo muri kuzibona ukuntu ari hanini cyane cyane cyane, ariko birenze uko mwajyaga mubyibaza. Hose ni inganda. Rero hari abantu batazi rwa ruganda rukora moto za Sipiro, nirwo ngira ngo dusure, dore ni ruri imbere yanjye. Izi zose zikaba ari inganda nk'uko muri kubibona, icyanya cyahariwe inganda i Masoro. Rero uru ruganda mwakomeje kubona mbereka akaba ari rwo ruganda rukora moto za Sipiro, ngira ngo murimo murayibona aho iparitse. Ndaje nimagera neza ku marembo yaho ndahita nzibereka neza cyane. Ngira ngo moto muri kuzibona aho ziparitse hano hejuru, ziratwikiriye ni shitingi, ariko ndaje nigera ku marembo y'uru ruganda ndabereka neza cyane. Aya akaba ariyo marembo y'uru ruganda rwa moto za Sipiro. Nk'uko nakomeje kubibabwira rero, ubu tugeze mu muhanda w'icyanya cyahariwe inganda i Masoro, turimo turekeza aho bita Indera. Ni kuri uriya musozi wo hakurya muri kubona, nubwo ibiti biwukingirije, ariko ni uriya muhanda wo hakurya niwo turimo kwerekezamo. Aya akaba ari amarembo ya kabiri y'uru ruganda rwa moto za Sipiro nk'uko muri so. Tukaba tugiye gusohoka mu muhanda w'icyanya cyahariwe inganda i Masoro nk'uko muri kubibona, tukaba twerekeje mu gahanda k'igitaka kerekeza Indera. Indera ni kuri uriya muhanda wo hakurya. Ubu aha ngaha turi mu gahanda k'amaguru, turimo turerekeza kuri uriya musozi uri hakurya mu cyanya dusohotse mu cyanya cyahariwe inganda i Masoro. Tukaba dusohotse mu cyanya cyahariwe inganda i Masoro. Iyi korotire mwakomeje kubona rero ikaba ari ikigo cya polisi irimo ikorera mu cyanya cyahariwe inganda i Masoro. Murabibona umusozi tugiyeho n'urabo hakurya uriho amazu. Murabibona ko tugeze mu gishanga, izi zikaba ari inka, mukamubona ko baragiye. So murimo murabibona rero ko ahantu hacu tugiye kuhagera, cyangwa se mu murenge wa Ndera tugiye kuhagera, ni kuri ako gasozi muri kubona imbere yacu. Dore aho tuvuye ni hano mu cyanya cyahariwe inganda i Masoro, murimo murahabona. Tuvuye kuri uyu musozi w'iki cyanya cyahariwe inganda i Masoro, turimo turerekeza aho bita Indera. Murabibona ko iki ari igishanga turimo. Uyu ni umuhanda cyangwa se akayira k'abanyamaguru bacamo bavuye mu nganda cyangwa se gukora mu nganda. Murimo murabibona, ngira ngo turimo turagenda duhura n'abantu benshi bagiye batandukanye. Icyo tugusaba gukora kuri uyu muyoboro wacu rero ni ukuduha subscribe, share, comment ndetse na like, kugira ngo dukomeze kujya tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Murabibona rero izi zose ni inka ziri mu rwuri, tukaba turi mu gishanga cyangwa se ahantu hitwa ifamu. Murabibona rero agasozi kacu ni aka, tugiye kugenda duce muri uriya muhanda muri kubona. Nk'uko muri kubibona tugeze ahantu abana bidumbaguriza cyangwa se ku gishanga, tugeze munsi y'umusozi tugiye. Aha akaba ariho tuvuye muri cya cyanya cyahariwe inganda i Masoro, muri kuhabona. Akaba ariho tuvuye twerekeza ku gasozi kacu tugiyeho, akaba ari nako aka twatangiye. Urabona ko twatangiye kugera muri karitsiye z'ahantu bita Indera, nk'uko muri kubibona ku mashusho yanyu. Urabona izi ni karitsiye zaho, aba ni abantu bari gufata akantu cyangwa se icyo kunywa. Muri kubibona rero, aha akaba ari hahandi naberekaga turi hakurya mu nganda i Masoro. Hano akaba ari nk'ikigo bagiye kubaka, akaba ari mu murenge wa Ndera. Murabibona aho tuvuye hakurya iriya mu nganda, muri kuhabona. Murabibona rero tuvuye hakurya mu nganda i Masoro. Kera ushobora kuba warajyaga wumva Ndera ukumva hose ni mu basazi, rero nibyo tugira ngo turebere hamwe. Tukaba tugiye gusohoka mu muhanda w'igitaka twinjira muri kaburimbo ku kigo cy'amashuri cya Seminari Ndera. Seminari ngira ngo muri kuyibona, Seminari Ndera. Tukaba twinjiye mu muhanda wa Ndera, aha ngaha akaba ariho Ndera. Ngo murimo murarubona urusengero. Ibi akaba ari bya bihangari twarebaga turi hakurya mu cyanya cyari inganda i Masoro. Kugira ngo muri kubibona ko uru nguru ari urusengero, akaba ari cya gihangari twarebaga turi mu nganda i Masoro. Akaba ari iki ngiki, kikaba cyegeranye n'urusengero rwa Ndera. Ngo muri kukibona cya gihangari ni iki ngiki, aho twavuye ngira ngo ntimwapfa kuhabona, ariko uru rukaba ari urusengero turimo, ukaba uri kwerekeza ku kibuga cy'umupira w'amaguru cya Ndera, akaba ari naho Gasogi yitoreza. Muri kubibona rero, iyi ikaba ari Gisindera Gatewani, cyose kikaba ari ikigo. Tukaba turimo kwerekeza ku kibuga cy'umupira w'amaguru, akaba ari naho Gasogi yitoreza nk'uko twakomeje kubibabwira. Iki kikaba ari ikigo cy'amashuri cya Ndera. Tukaba tugeze ku kibuga cy'umupira w'amaguru cya Ndera, cyangwa se akaba ari naho Gasogi ifatira imyitozo. Ngira ngo murahabona, tugiye kwinjira. Ikibuga ni uku kimeze, tugiye kwinjiramo imbere tubereke. Iki kikaba ari ikigo cy'amashuri cya Ndera, Gisendera, nk'uko muri kubibona Gatewani, kikaba ari uko kireshya. Ikibuga cy'umupira rero kikaba ari uko kimeze, muri kukibona mwese. Urugendo rwacu dusa nkaho tugiye kurucumbikira ahangaha. Vogue y'uyu munsi tuzasubukura mu bindi biganiro byacu biri imbere. Ciao ciao. Icyo tubashimira ni ugukora subscribe, like ndetse share na comment.